Gerard Agaba uri kuri team chairman nagira ngo bagenderere kuvugana n'abantu abekundire ukwija kubunza izina rya Muhozi Kainerugaba abo kwakunisha munare batari makayisisi abo opening borders zikungana hari manda challenges kana zazirike mukamushobora ngamugambira n'abantu bashyize bakabire cyo betaga security ndijo abo kwanare batayime murakora mu iri kufunono shayi bishasha tumede abantu barabacinjire kandi Uganda yona uri mustabantu bakora 24 hours icyo no mushana Agaba ashobora kuba kwenda ngo izina rya MK project rijanzare buri omwe kandi bamahagire yayisimba habwa president 2026 ni nechikombe cyane kundire ningashi abantu bakunda MK General Muhozi Kainerugaba ngo bamuhiseho urukundo yabo cyegireyo ukumumobilize ng'abanyarwanda bona especially ba youth eminyeto mwena na nabo abatuye bamanya ngwihangere ruyarenderi yabo kandi ni time yabo yo kwihayikora yangeni nagira ngo Uganda bwa hati netaga umuntu ari kubasa kutebyo kwerinda mu ihanga kandi urataha mutindo ebyo bwegese ni fact mu mobilizing munonga abo kwenti gendaga hambera ezo kurundana ihangeni kujya no musinge na no bucuruzi. Vice Chairman wa KISORO District nagira ngo kuba kwa Kayihura omurimo kandi bakabaha University ya John Kare ibaraganisibwe nibija kuhagira Muhozi banywana bitu imwe bitumanya ngo muri hihi nabo na purezidenti no na General Kainerugaba muri hihi nabo ubwitwe nk'abemezi ba district ubundi bitumana keta turebereho muzeyi murundi gumwe n'ubundi utamubona abo dufite nyuma y'ikana KISORO wende rwifo mobilizers abo nzoke mu n'abazeyi ate abazeyi bacanguvisa abantu kitwa ati utono mwiyo bwitu kemunyeto akubari kujo munyeto kitwe so nejenari kuronditwe ba Agaba tuzaya tumuvisi abantu tushaya tumerogo bakorachi bazayi banokuza ayongere yagira ngo ba President Museveni aiza KISORO nibiza kumwakira na General Kainerugaba kasitabona bari bamwe akachikwa kandi kaza kugenda hanso mu byaro kutwara injiri gashaka keta tuzarirwe.